Ndagira ngo mwumve amagambo umuhanzi Yampano yasize atangaje nyuma y'uko yitaba RIB ku munsi w'ejo hashize. Muraho neza, ni Florier Wezabira Yampano wa Paul. Ndi hano rero kugira ngo mbasobanurire ku kibazo nahuye nacyo muri ino minsi. Ni byinshi twagiye duhura nabyo, ariko ni byinshi byabayeho. So njyewe rero nagize ibibazo, igitekerezo cyo gushaka umugore, mpura n'umukobwa turaganira, mubwira yuko nifuza yuko yazambera umugore. Arambwira ati: "Nanjye nakubera, wambera umugabo." So ikintu cyabayeho ni amakosa, ariko nanone njye numvaga atari amakosa, kuko numvaga ni umuntu mukuru, nanjye ndi umuntu mukuru. Ntabwo nazana umugore ntashoboye inshingano z'urugo, ntabwo nazana umugore ntashoboye kubaka urugo. Ariko ikintu cyabayeho, umugore yaje mu buzima bwanjye anteranya n'inshuti, anteranya n'abavandimwe mu buryo ntabasha gusobanura mvuge ngo yarambwiye ngo nguriya, ariko yankoreraga utuntu, namwe murabizi, muri abantu bakuru, ku buryo ancomekanya n'abantu. Ibazeho umuntu ageraho akwangisha ababyeyi. Ibyo twarabirenze, ndavuga ati: "Okay, niba udashaka ababyeyi mu rugo iwacu, n'ubundi ababyeyi ntabwo aribo banyubakira. Ninjya mbakumbura nzajya njya kubasura, si ngombwa ko baza hano." Muzi ibintu byose byabayeho. Twagize gutya duhura n'ikibazo, video ijya hanze yacu iyo turi mu gikorwa cy'abantu bakuru, ariko mu by'ukuri iyo video yabaye intandaro y'ibintu byose. Umugore ntabwo yongeye kunyumva, umugore ntabwo yongeye kunyubaha. Mbese video yayigize icyitwazo n'icyikango cyo kumbwira uko nitwara kose wamaze kwiyereka, nukora iki icyo ari cyo cyose nzagufungisha. So nagerageje uko nshoboye shaka inshuti. Mfite manager wanjye witwa James, aba muri Amerika, yari amaze iminsi aba mu Rwanda. Mpamagara James, mpamagara mu rugo, turaza twiga ku bibazo bya hano. Ndababwira ati: "Rero ikintu cyiza gitera akaduruvayo mu rugo rwa hano si uko turwana cyane, ahubwo tuba turi kuganira ku bintu runaka tutari kumvikana, umugore akavugira hejuru nk'aho ari gutabaza." Nkamubwira nti: "Ariko kuki cyo kuvugira hejuru? Wajya uvuga gake niba ushaka ko dukemura ibibazo, ukareka kuvugira hejuru." Ibyo byose twarabirenze. Noneho tuza kwiha umwanzuro wo kuvuga yuko umuntu niyongera gukora ikintu kidasobanutse icyo ari cyo cyose, buri umwe wese azavamo. Vava njyewe nagiye ku kazi, ngiye ku kazi nk'uko mubizi ko kuririmba. Ngeze ku kazi nkahurira n'ibibazo, challenge z'akazi izo arizo zose, bigera mu ma saa 9 ntaramuhamagara. Ariko mu by'ukuri nta rundi rwango nari mufitiye, ntago ntari nzi aho musize, nari ndi gukoresha uburyo ki bushoboka ngo ntahe. So kandi urabizi ko gufunga ari mu masaha 8. So rero amasaha yadufatiyeho nkiri guperforminga. Icyo gihe rero yarampamagaye ndamwitaba, ariko ntinumva afite uburakari bwinshi. Nibwo guhita nshaka uburyo naha, ndaza. Ngeze mu rugo nsanga afite uburakari bwinshi. Ndamubwira ati: "Ariko se uba wibuka ko njyewe iyo mvuye hano nari ngiye mu kazi? Ese njyewe nari ngiye mu kabari? Ese mbese mbwira ikintu nari ndimo." Arasara, biba ngombwa bya bindi nababwiraga byo kuvugira hejuru. Ndamubwira ati: "Ariko ukeneye man kujya uceceka ukavugira hasi." Ubwo nari ntangiye kujya nkeka ko ibintu nta kongera gutongana. Ubwo mwanzuro dufashe ni uko umuntu uzongera gukora ikintu cy'ubugoryi agomba guha undi umwanya undi. Ubwo nanjye ikintu nakoze, nahise mfata inzu ndayifunga, ndagenda njya ku irebero. Ngiye ku irebero, ngeze ku irebero, umuturanyi aba arampamagaye ati: "Ariko se kuri kwimuka?" Ati: "Njyewe se ndi kwimuka?" Ati: "Uri kwimuka." Ndababwira ati: "Njye ntabwo ndi kwimuka. Urabona hano hari ibintu, hano harimo imitako, ibiki, ibitanda, ibintu byose yaratwaye." Ndangije numva ninza nkamusanga ahantu ibyo bintu yatwaye, ibyo bintu biri kuba ako kanya, turaza kurwana, kandi niturwana amategeko arabizamo, sange ni njyewe uri kubiryozwa. Ikintu nakoze, nahise ngendera uko. Nahise ngenda iri joro, nibwo ikintu cyangaruye, nibwo nahamagawe na RIB. Nari ndi higiriya i Bukavu, ubwo umuyobozi kuri RIB wanyandikiye ati: "Turi gushaka umugore wawe, yarakureze." Ndavuga ati: "Ariko uyu muntu aranshaka iki?" Nti ibintu tubayeho, hari n'ibindi ntavuga kuko sindi hano kumurega cyangwa kumushinja, ariko ni umuntu wambaniye bitari byiza pe, mu buryo ntabwo yambereye umugore mwiza. Njyewe Vava akigera muri buzima bwanjye bwahise bumera nk'akayunguruzo katobaguritse. Buri kintu cyanjye cyose cyahise kijya ku gasozi: ubwambure bwanjye, amabanga, uburyo nkoramo ibintu, nkagenda nkasanga inshuti zanjye zifite amakuru ntazi, kumbi ari kunsnitchinga. So icyo kintu cyo kujya kundega rero, yakubise agatoki ku kandi ati: "Yampano, ubuzima bwe ngomba kuburangiza." Si ibyo n'ibyo, ubu mu mwaka umwe Vava mu mwaka umwe yakuyemo inda eshatu. Mwamwe mwumva icyo kintu. Ibyo bintu mbirengaho, ndakomeza ndamukunda, nkamvuga ati: "Uyu muntu wenda ashobora kuba ari kwanga kubyara muri zino situation z'ibi bibazo by'amavideo, reka mureke, simushyire kuri pressure, mureke." Ubwo ngubwo ikintu naketse, yari atwite, yari afite inda iri mu mezi 5, kandi buri gihe ashaka gukuramo inda arandiranja cyane, akanyura stress, agashaka impamvu zituma ava mu rugo, akagenda akazagaruka inda yaravuyemo. Ni ukuri, bantu banjye, bakunzi b'imiziki banjye cyangwa Abanyarwanda muri rusange, ibi bintu ndi kubabwira ntabwo ndi kubabeshya, niko kuri. Hari n'abantu bamuzi nk'ubu ngubu, ntiyabura umuntu uzi Vava. Umuntu uzi Vava ari kuri understanding ibintu ndi kuvuga. So ikintu nababwira, nimwumva ngo nafunzwe cyangwa nagize ute, ntimugire ubwoba, ndahari kandi ndahari. Niyo banjyana, icyo nzi cyo ni uko Uwiteka abereyeho guca imanza abana b'abantu, niyo batabishobora cyangwa babera cyangwa batabera, ariko Uwiteka arahari ngo aducire urubanza. Murakoze kandi ibihe byiza, Uwiteka abahe umugisha. Ngayo nguko, njyewe ndi Mideli w'Abanyarwanda. Tiamo Lounge, iyi ni bar resto VIP ijyanye n'icyubahiro cyawe, ubusirimu i Remera mu Giporoso. Muri Tiamo Lounge uhamagarwa n'umwihariko w'isuku no gususurutsa, biherekejwe n'amafunguro afite icyanga n'icyo kunywa gihashya icyaka, amahitamo akaba yawe. Tambuka rero wishimane n'inshuti n'umuryango, imiryango iba ifunguye iminsi yose. Tiamo Lounge, iyi ikimaranzara iti wisiganwa n'amasaha, amafunguro ya mu gitondo ahora ari tayari, buffet nayo ikaba iteguye guhera isaa 5 kugera isaa 9 z'umugoroba. Oze ngo buragorobye, ni muri Paradizo nsansa.